Ikaze kuri Jose Official TV, by'umwihariko abantu bakoze subscribe kuri channel yacu, abantu mukunda guteka, abantu bakunda igikoni, ndabashuhuje kandi ndabifuriza amahoro y'Imana. Niba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, uhite ukora subscribe. Noneho twikomereze. Tugiye gukora salade rero yoroshye gukora, salade ihendutse, ni ibikoresho bisanzwe turi bukoreshe bitagoye kubona ku masoko kandi bidatwara amafaranga menshi. Dufite kokombure 3, dufite karoti 4, ibitunguru ntabwo turi bubikoreshe, nuko nibagiwe mbishyiramo. Noneho tugiye kubanza duhate kokombure zacu tuzikate. Kokombure rero ziba zitandukanye, hari iba yoroshye irimo utubuto dutoya, ndayikata gutya gusa ntiriwe nkuramo imbuto, ariko hari n'izi nini ziba zifite imbuto nini, mpita mbanza nkazikata, mbanza nkuramo iby'imbere. Dufite n'ipurato yacu turi buze kujya dushyiraho salade. Salade rero ni nziza ku buzima. Iyi salade ngiye gukora ni iy'abantu batarenga 5, byaterwa n'abantu ufite, ushobora gukoresha ibikoresho bikeya bitewe n'umubare w'abantu, kuko salade itinze iyo uyikoze ikaba nyinshi ukayibika igatinda irangirika, ishobora no kuba yatwara ubuzima bw'umuntu, ishobora kukwica. Rero ngiye nkora ihita ishira, iyi ngiyi irahita iribwa ishire, niyo mpamvu nakoresheje bino bikoresho. Turaza kuba dufite n'ishu, turaza kuba dufite ishu, turaza kuba dufite n'inyanya na voka. Ni ibyo bikoresho rero ndibukoreshe, ntabwo ari ibikoresho byinshi. Nk'uko mubibona rero, iyi kokombure yindi ubibona ugezemo imbere irimo imbuto zikomeye n'ikintu cy'imbere kinini, niyo mpamvu mfashe ziriya mbuto nkazikuramo. N'iyi ngiyi ndazikuramo imbuto z'imbere. Iyo usanze imbuto azikomeye uzikuramo, kandi iyo ubaye utanakunda imbuto z'imbere ushobora zose kubikuramo ukazikata zimeze gutya. Mwibuke gukora like, mwibuke gukora comment, mwibuke gukora share ku bantu b'inshuti zanyu cyangwa abantu muziranye, kugira ngo channel ikomeze ikure. Ni ukuvuga ngo kokombure 3 twazitunganyije, tugiye noneho guhita dufata karoti arizo dutunganya. Niba uri mushyashya kuri iyi channel ubanze ukore subscribe. Tugiye kubanza noneho duhite dufata karoti tuzirape, tuzishyire kuri rape tuzitunganye. Mbibutse ko iyi salade ni salade ukora ugahita uyirya ako kanya utiriwe uyibika, kuko kubika salade igihe kirekire ntabwo ari byiza. Hari abantu bakunda kuzibika mu mafirigo, sinzi mu mategeko ntabwo nzi iminota salade yemerewe kumara, ariko bibaye byiza wayikoresha vuba vuba ikava mu nzira. Reka turape noneho karoti nazo tuzitunganye zibanze zive mu nzira. Ushobora gukoresha ikindi gikoresho kitari iki, ariko iyo uzirapye nibwo karoti zitungana zikanaryoha kurushaho. Yego. Nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, ukore subscribe, ukore like, ukore na comment kuri ino video, kugira ngo ubutaha nitujya dukora video ujye uhita ubona notification. Urareba aho hasi handitse Jose Official TV, ariho winjiramo urebe video zose twagiye dukora mu bihe bigiye bitandukanye, noneho uhitemo iyo ushaka, uhitemo video ushaka cyangwa uhitemo playlist, uragenda ubonamo ama video atandukanye. Dufite ishu ryacu rero naryo reka turitunganye. Dufite ishu ritoya, turakoresha igice ntabwo turikoresha ryose. Mbibutse ko ari byiza gukoresha ishu ritarahonga, rikifite ukuntu ryoroshye, ritaramara igihe, nibyo biba byiza, nibwo riba rigifite intungamubiri, nibwo riba ryoroshye no kurikata. Ni ukuvuga ngo urakata duto duto nka gutya mbigenza, ushobora no gukata duto kurushaho. Njyewe abantu banjye bakunda udushu tumeze nk'aho ari tunini mo gake. Rero uzabikorere umuryango wawe, bazishima kandi bazanezerwa, salade izabaryohera. Ishu rero urikata mu buryo ushaka. Ariko ngewe mfite akuma kajya gakata amashu mu buryo bworoshye, nubwo nakatishije iki cyuma nari nibagiwe, nyuma yabwo naje gukatisha, nakoresheje ibyuma bibiri kugira ngo byihute, ariko wowe uzakoreshe icyuma ushaka. Ni ukuvuga ngo salade ni nziza ku buzima bwacu. Imboga zitandukanye ziba ari nziza, zikarushaho kuba nziza iyo uzikoresheje zikiri mbisi, nibwo intungamubiri zikiba ziri zose ziba zitarangirika, kuko kuziteka, process yo kuziteka hari igihe yica bimwe bimwe, nubwo utajya urya ibiryo bitogosheje buri gihe, ariko rimwe na rimwe umuntu aba agomba, nako bibisi buri gihe, umuntu aba agomba rimwe na rimwe kubirya ari salade kugira ngo bifashe umubiri we kongera kuzanamo intungamubiri. Salade rero turayishyira ku ipurato, turashyira kuri ya purato yacu ishu, tugiye gushyiraho noneho inyanya, ishu turishyizeho, murabona ko bimeze neza. Hano dufite abana barimo gushaka kuyirya itaranatungana. Dufite inyanya ebyiri nazo turazishyiraho. Iyi salade umva ni nziza ku bantu bakuru ndetse no ku bana, ni salade nziza, ntabwo turi bushyiremo ibintu byinshi byangiza ubuzima, turayirya gutya kandi biraza kugenda neza. Dufite voka isanzwe, itari nini ariko nanone itari ntoya, turakataho duto, turayitonora neza, niturangiza dukate duto duto dushyire kuri salade yacu. Iyi salade mbibutse ko ari salade ihendutse, ushobora kuyikora igihe cyose, kuko urumva ishu ntabwo rihenda, urunyanya ntiruhenda, kokombure ntihenda, avoka ntihenda, ni ibiribwa dusanzwe dufite. Iyi salade nta mayoneze turi bushyireho, ntabwo turi bushyiremo ibintu by'ibirungo byinshi, ahubwo ngiye gushyiraho akadimu kugira ngo birusheho kuryoha. Akadimu kamera nk'agatuma bimera nk'ibihongaho gatoya bikaryoha. Indimu turakoresha indimu imwe cyangwa turakoresha indimu ebyiri. Ndabona iyi ngiyi ifite amazi make, yaba ari nini ifite amazi menshi twari gushyiraho imwe, ariko dukoresheje utudimu tubiri dutoya. Tugiye rero gufata ya mazi y'indimu, ushatse wayavangamo akunyu ubundi ugakoroga. Turashyiramo gake gake twitonze rero kugira ngo za mbuto zidatakaramo, kuko iyo zitakayemo ukaruhekenye rurasharira, ariko ntacyo zitwara, runaguyemo ukarurya ntacyo rwagutwara, keretse urumiriye aho rukaguhagama. Yego, nuko rero bigenze. Salade yacu yakoretse, nta bindi bintu turi bushyiremo, nta bindi bintu turi bushyiremo, iratunganye kandi iraryoshye. Muzayikorere abantu mubana cyangwa se umuryango, ushobora no kuyikora mu mafete, ubundi ukarushaho kuryoherwa. Murakoze rero, mugire ibihe byiza, naho ubutaha mumbwire muri komenti icyo nzabatekera ubutaha.